ariko se umugabo wawe aramutse ari kirenga nani oya ntabwo bishoboka ibyo bintu bivuga ubisubize aho bikuye utanaza no kuntukira umugabo oya ujye uganira umenye n'uko unaganira ibyo bintu simbikunze nasi nta kuntu adakora nasarazana akamara ndimara nk'icyumweru ndara mu ntebe nkarara mu ntebe turaza gushaka uburyo twibuka dushaka inzu y'ibyuma bibiri ibyo ni byo tugomba gukora njye nawe ariko ikintu ushaka kubwira reba nasi aragukunda ariko si ibi bintu ni ibiki nzabigire umuntu w'umugabo agera mu buriri akahita asinzira ataranari atanakurikiye ese naje muri uru rugo kukubera umukozi naje kukubera umugore naje kukujyana njye ndi iki muri runo rugo ajya ibyo ngeze bite ni ikihe kibazo nani n'inshuti yanjye urabizi nta kintu naguhise ikintu ngiye kukubwira mu buzima kirakomeye ni we muntu ya mbere ku isi y'abazima njye kukibwira nasi uvuye ari umwe mu cy'umuriro wisaza ndakumena nta kibazo noneho tumenane bigire inzira tumenane nta kibazo cyangwa se iyo telefone yawe ukira telefone nasi umena telefone yakwica mbabarira mbabarira mva mbabarira utakira ntibaka ndeka mva mbabarira wisaza ndakwiyamye ndekurane ese wabashwe nyumvise mwumvike uri gusara ngo ndahamagaye amufite unayasibye nagize wamase urahamagara uramubaza iki uramubaza iki yarashatse kuki mwese wahubwo we kubera iki utabizi ko yashatse ukamureka ndekure ukandeka wambabare ukandeka umva reka mbanze nkubwire iki nta kintu mvugana nawe na kimwe habe na kimwe ariya afite umugabo si byo again urongeye nongeye bebe nongeye ariya imitima umuhondo ubururu umweru umukara ibiki bebe ni uko mfashe telefone n'iki byose uhita wumva ko umpamagaye ariya ashinzwe kuba mvugana ariko reka mbanze nkubaze ikibazo kimwe ni indi muntu uzatuma wikuramo uwo mukobwa ari jimmy ntabwo njye nkurikiye ibintu nta rukundo nakweretse no hasi nari kuza tukaharyama ariko ntabyo nabonye wamuhaye amahirwe ko nabikosora byose tukabana nimba ari ukubona ntabwo nari mbizi ko ukeneye ubu koko kanya inshuro ya nyuma wize kumpamagara aba ariyo nshuro ya nyuma ugiye kwiga kunyoherereza mesaje niba hari iyo wohereje bwa nyuma n'iriya uri kumva hatejo n'ejo bundi utazantungura nkabona unkoreye amabara mu rugo rwanjye uransenyeye uko mfunga hano aba ari kunyibagirwa mu mutwe wawe ntuzongere no kumvugisha n'umunsi wa rimwe ariya yambaye agiye kwifuza akantu ku kazi namara kubidepoza arahita aza noneho aranyereka ko ari umugabo nanjye aricyo kintu utegereje kugira ngo mubone